Mwiriwe kandi muraho, nk'uko bisanzwe ni Betty. Kangushimire wowe tugiye kubana muri iyi videwo, amahoro y'Imana abane nawe. Uyu munsi noneho tugiye kurebera hamwe urundi rutonde rw'amazina mashyashya, amazina y'abana b'abahungu kandi amazina meza cyane, ariko amazina ane ajyanye. Nk'uko bisanzwe nta gutinda, kaduhere ku mwanya wa nyuma tuza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa 15 dufite amazina Isano Malu Ovilowen. Isano ni izina ry'Ikinyarwanda, Malu ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwaho abakobwa, rikomoka muri Afurika, ryanakomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye uw'agaciro, naho Ovi ni izina ry'abahungu rikomoka muri Nigeria, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye umwami, Lowen ni izina ry'abahungu rikomoka mu Bwongereza, ryanakomoka mu Budage, rikaba risobanuye umukundwa cyangwa se umukunzi. Isano Malu Ovi Lowen. Ku mwanya wa 14 dufite amazina Azabe Hilo Bavo Jaylen. Azabe ni izina ry'Ikinyarwanda, Hilo ni izina ry'abahungu rikomoka mu Buyapani, ryanakomoka mu Gifaransa, rishobora no gukomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye intwari, ryanasobanura uburinzi, naho Bavo ni izina ry'abahungu rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye inshuti, Jaylen ni izina ry'abahungu rikomoka mu Bugiriki, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye umutuzo. Azabe Hilo Bavo Jaylen. Ku mwanya wa 13 dufite amazina Eno Izere Miva Taleva. Eno ni izina ry'abahungu rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye ngo Imana ni nyembabazi. Izere ni izina ry'Ikinyarwanda, naho Miva ni izina ry'abahungu rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ibyiringiro. Taleva ni izina ry'abahungu rikomoka muri Afurika, ryanakomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye gukomera. Eno Izere Miva Tareva. Ku mwanya wa kabiri dufite amazina Cyusa Enzi Lowen Egan. Cyusa ni izina ry'Ikinyarwanda, Enzi ni izina ry'abahungu rikomoka mu Baswahili, rikaba risobanuye ushoboye, naho Lowen ni izina ry'abahungu rikomoka mu Bwongereza, ryanakomoka mu Budage, rikaba risobanuye umukundwa cyangwa se umukunzi. Egan ni izina ry'abahungu rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye umuto w'amaso meza. Cyusa Enzi Lowen Egan. Ku mwanya wa 11 dufite amazina Imena Nziza Izan Navid. Imena ni izina ry'Ikinyarwanda, Nziza ni izina ry'Ikinyarwanda, Izan ni izina ry'abahungu rikomoka muri Esipanye aho risobanuye gukomera, ryanakomoka mu Barabu aho risobanuye kubaha, naho Navid ni izina ry'abahungu rikomoka muri Irani, rikaba risobanuye amakuru meza, ryanasobanura ibyifuzo byiza. Imena Nziza Izan Navid. Kadukomereze ku mwanya wa 10, Shami Berni Kowa Adeya. Shami ni izina ry'Ikinyarwanda, Berni ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwaho abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, ryanakomoka mu Budage, rikaba risobanuye umutsinzi. Kowa ni izina ry'abahungu rikomoka muri Hawaii, rikaba risobanuye umurwanyi. Adeya ni izina ry'abahungu rikomoka muri Scotland, ryanakomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye umunyamahirwe cyangwa se umunyembaraga. Shami Berni Kowa Adeya. Kadukomereze ku mwanya wa 9 ku rutonde rw'amazina ane ajyanye, amazina y'abana b'abahungu, ariko amazina mashyashya cyangwa se amazina meza agezweho. Ku mwanya wa 9 turabona amazina Impano Gisa Kimi Ilam. Impano ni izina ry'Ikinyarwanda, Gisa ni izina ry'Ikinyarwanda, Kimi ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwaho abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ukiranuka. Ilam ni izina ry'abahungu rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye umuvandimwe washyizwe hejuru cyangwa se umuvandimwe w'umunyacyubahiro. Impano Gisa Kimi Hilam. Kadukomereze ku mwanya wa 8 aho dusanga amazina Iriho Ngenzi Izi Kayili. Iriho ni izina ry'Ikinyarwanda, Ngenzi ni izina ry'Ikinyarwanda, Izi ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwaho abakobwa, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Bugiriki, rishobora no gukomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye ngo Uwiteka niwe ndahiro yanjye. Kayiri ni izina ry'abahungu ryahabwa n'abakobwa, rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye umunyembabazi. Iriho Ngenzi Izi Kayiri. Ku mwanya wa 7 dufite amazina Rumuri Oba Niv Ronen. Rumuri ni izina ry'Ikinyarwanda, Oba ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Afurika no muri Nigeria, rikaba risobanuye umwami, naho Niv ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Burusiya, ryakomoka no mu Burayi, rikaba risobanuye intwari ikomeye. Ronen ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye kuririmba cyangwa se kunezerwa. Rumuri Oba Niv Ronen. Kadukomereze ku mwanya wa gatandatu, aho tubona amazina Nezerwa Gedi Jem Neir. Nezerwa ni izina ry'Ikinyarwanda, Gedi ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye intwaro ikomeye. Jem ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye agaciro, rishobora no gusobanura intumwa, naho Neil ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Scotland, ryanakomoka muri Ireland, rikaba risobanuye umutsinzi. Nezerwa Gedi Jem Neil. Dukomereje ku mwanya wa gatanu, turabona amazina Ahirwe Bowe Olin Neron. Ahirwe ni izina ry'Ikinyarwanda, Bowe ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka muri Norvège, rikaba risobanuye umuhungu mwiza, ryanasobanura kubaho, naho Olin ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye urumuri. Neron ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini ku izina Nero, rikaba risobanuye gukomera, ryanasobanura umunyembaraga. Ahirwe Bowe Olin Neron. Kadukomereze ku mwanya wa kane, aho tubona amazina Falo Levi Ituze JD. Falo ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umucyo w'inzu cyangwa se itara, naho Levi ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ubumwe. Ituze ni izina ry'Ikinyarwanda, JD ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye ibuye ry'agaciro. Falo Levi Ituze JD. Ku mwanya wa gatatu turabona amazina Tunga Oli Mao Iriel. Tunga ni izina ry'Ikinyarwanda, Oli ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye amahoro y'Imana, naho Mao ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye ukuri. Iriel ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye urumuri rw'Imana. Tunga Oli Mao Iriel. Dukomereje ku mwanya wa kabiri, dufite amazina Abe Jabo Rafi Lowen. Abe ni izina ry'Ikinyarwanda, Jabo ni izina ry'Ikinyarwanda, Rafi ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Barabu, ryanakomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye uwashyizwe hejuru. Lowen ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Budage, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye izina ry'agaciro cyangwa se izina rihebuje. Abe Jabo Rafi Lowen. Ku mwanya wa mbere, ari nawo dusoreje urutonde rwacu, urutonde rw'amazina ane ajyanye, amazina mashyashya kandi amazina y'abana b'abahungu. Ku mwanya wa mbere dufite amazina Sangwa Kendi Iroclewos. Sangwa ni izina ry'Ikinyarwanda, Kendi ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Afurika mu Baswahili, rikaba risobanuye umukundwa. Ilo ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Afurika, rikaba risobanuye umunyamahoro, naho Cleos ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ikamba. Sangwa Kendi Ilo Cleos. Wakoze cyane kubana natwe, ntuzacikwe na video ikurikira.